imaze guhanuka rero ku itariki ya cyenda nibwo abatutsi ba mbere baje ko mu masaha atandukanye za nijoro haza uwitwa mwemerate wonesi uwitwa ndagibwamo feridina ni umwe mu ntoya n'uwitwa irene rene ni umupolisi bambwira ko uko bamaze bose bari mu gihuru kubera guturuka nyine ko bari bari mu ishyura rya pe naza uyu munsi mvuye yaraguye nyinshi ku itariki makumyabiri nirabyibuka nzamuka n'umugabo utweto w'abari twagira mu ngo ndeze ahantu hitwa ku iperi nsanga bari ku indangwe zirahari kubaga inka ndazikwepa ndeze munsi yaho gatoya mbona abantu bari guca mu rutoki ndavuga ngo ga na bo bavuga ngo a nubakwa ko hariba abandi mwitwa uwemeye imana aroize mvuka mu murenge wa nzahaha mu karere ka rusizi mu ntara y'uburengerazuba mu karere ka rw'inzuki ariko mwambarizwa mu karere ka gasabo Murenge wa rusororo mu karere ka kabuga ya kabiri mu mudugudu wa mataba wamenye gutanga mu byiciro bitatu icyiciro cya mbere imbere ya jenoside yakorewe abatutsi icyiciro cya kabiri muri jenoside yakorewe abatutsi icyo gihe nyine icya gatatu ni nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi nkuko rero nabibabwiye mvukamunyenge nzahaha navutse mu muryango wacara abahinzi njya mu ishuri bisanzwe abagore babo bakeneye cyane banihira ishuri nkizu mwaka wa gatandatu muri za mirongo inani na mirongo irindwi na karindwi umugabo witwa felicien munyakabera yari umukarani icyangugu ariko atatuvuye ku isoko na papa ambwira ko abwira papa ko akeneye kumenya izina rya nge asanga imana louise harandi bahita buritamirwa abana batsinze irw'inzuki nawe urimo ndishima kuba atsindagiye bose yabaga asanga yishimiye cyane ndishima kuko nubwo bakunga gutsinda kwangira arishima ni iwacu bwarakiye kuwa mbere njya kuri komine gishoma hari hari inspegiti witwa jean christophe na jacques yaje kubana buri umeretse mu gihe cya jenoside mbageze ninjira muri biro yiwe birakunje kubera ko natsinze yometsemo nyamabwiriza nawe uzajya kwiga kubera ko nzajya kwiga ikibogora mbageze anyuye ku rutonde nzajya kuba arimo ariko ubacishije ikaramu banditseho nyategeke imana doroteya kuko nyine isa yari umwarimu mubajije impamvu barambwira bati rwose ntabwo wakwigaseho ni umuhinzi ni w'umukene kandi muri buri ushobora kujya kwiga mu gihe nyuma hari umwana w'umwarimu mubaza uko imigenza arambwira ati cyo kurya ngo amahirwe ngo uhaye no kuzasibira ngira agahinda ntabwo ushobora kujya gusibira kandi nani nsanganywe nzi ubwenge ndagenda nabwo ubwenge mbese mbwere iki nsinsohoke muri ibirahuri nkurakaze ndasohoka ngira ndira kuva iwacu iyo kumiharira urugendo ngo isaheme n'igice nakoresheje nk'amasahane kubera agahinda nari mfite ngeze mu rugo iwacu mbere papa kuko byan byanze ko bambuye ku rutonde rw'abantu baza kwiga ku ishuri kibogora arambwira ati nta noti igihumbi na none n'inoti ya mirongo itanu na ya magana ati kandi ntahererintamugoye umwana w'umukinnyi ihangane mwiteye icyizere kwiga mwumva birabyanze mbese ubuzima bwose ntugakubwira abukiye aho ngaho ko nubwo abantu bashaka kwiga nk'abandi bose kandi nsabwe ubwenge aho gahinda rero nawe akuranye n'akarengane numva niterere kiwe si ubuzima bwose busa n'uburangiriye aho ngaho nyuma y'umwaka umwe ntiyemeje kuba handi njyewe se sinjya kureka ngo reke aho ngaho iha n'uwaje kutujya kurengana ngo reke kwiga muri congo ntabwo njya kwiga muri congo kandi nta byo kurwana byaranze niyemezabire yo kujya mu muryango nabandi ku icyo nshobora gukora si ikindi ikindi ngiye kurwanya akarengane njya mu muryango wa croix rouge gutabara imbabare kuko nta ntibugana n'andi mubabare ngizo za mbibare ngira umuryango witwa abasave bigishe urukundo iteka izo ntego zeru z'uwo muryango croix rouge n'abasave bwara nkuri byara nyubatse bituma n'umukerarwanda na kane gicya jenoside akora abatutsi nari umuyobozi wa centrali nari umukatashisite di na perezida wa croix rouge muri segiteri nyine kiranga byarangwaje gutuma umusoro gukora iki gikorwa ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane iguhinde rye gihanutse twibacu ntacyo dufite icyangugu abantu twarakundanaga aho ngiyo muri gihumbi akabari n'imfuka nk'aho guhahira nyine akarere ka kindimu imaze guhanuka rero ku itariki ya cyenda nibwo abatutsi ba mbere baje ko mu za nijoro hahazi uwitwa mwemerate wanesi uwitwa dange ubwami feridina n'umwe wa were n'uwitwa irerere niwe we n'umupolisi bambwira ko uko bamaze isi bari mu gihuru kubera gutotswa nyine ko bari bari mu isi rya pl nshyira mu nzu ku itariki cumi n'eshatu nk'iringiy'umunsi wa none nibwo iwacu ni kumure gishoma hafi y'umuntu wa mbere witwa ruseta cyangwa se umuhigo williams ari umuporofeseri i murura bamwikiye mu gishoma mu masaha y'amasa y'ine na rimba ari witwa nkubito kizosome yari yabaye burugumesita tekereni spagiteri aza mu gishoma avuga ngo nimucuruze ibaye ntabwo bikomeye nimucururize ahubwo nabategeka abantu bamwe muri izo ntera hamwe bagenda banira ku maduka ari mu gishoma hutu

kuba mvita abantu mu rugo bari mubwira ati yero haba hari n'abahungira ku masantarali nabwo yabayeze amasantali bose yambaye abantu bahungire hamwe mu mukore ibishoboka byose mu mubakire mu miryango kuko bose ntibahungira hamwe ku nyungu abantu bapfuye bahujya mu mparo za santarali muri za matorero mu mparo bose bapfuye mwize rero ko muri senatacyi ngeze kuri santarali nayoboraga nsanga hahungiye abatutsi mirongo irindwi na babiri babwira ko batagomba kuba kuri Santara aho ngaho haba uko nari narize muri croix rouge ko hari ihamirivar kuko umuntu usumbirijwe mugana ku mupaka ukamutabariza na ese ubabwira intemu za tugende ngewe tubangaza nk'umu perezida wa croix munsi y'igitera ikiranga wo kubajyana ku mupaka bakabambutsa n'abashoreye baba ari abantu benshi cyane abahungu na babiri ufite ikibazo wese azajya abaza louise kugira ngo bishore kumutabara iryo jambo ryarankurikiranye ndetse yarashyizwe no kunkica kuko yanabuze iryo jambo ntimvuga ko yari yabimvuze neza twizewe rero kurusizi hamwe n'abagabo bari bariho igihumbi magana cyenda mirongo irindwi n'ane maka mirongo irindwi na gatandatu ryabaye intambwe ariko mu gihe bari kumvise ngo nshore hari hari interahamwe, zimwe zemera kuko abantu bakwambuka ariko bakaba amafaranga zimwe zikemera ko abo bantu basubizwa kwa nkubito wari buri umeseri kugira ngo bacire urubanza abandi bashaka uko babica ngwano urugamba rukomeye cyane ku bw'amahirwe ngira imana mbona kuko nari nzi ko abantu bari bari i wanjye na nimwe nabazaniye amafaranga abagore bari bampaye nabwo yanditse umwambaro wampaye amafaranga bakayahereza intera hamwe uko bari banabambereze ibihumbi bine mbi intera hamwe abangaba n'abandi bari baje nabanzi nyabugabu mirongo irindwi na babiri bitanyeho amafaranga magana inani ibihumbi na magana inani tuyayisize ntera hamwe bari turabambutsa baragenda ubwo rero na se mbagu ni mu ibari muri bangahe ubwo bari bazihinnye basanga ari abantu mirongo irindwi na batandatu kubagabanya umubiri wawe ni uko yaba uzatangira raporo muri kuruwa ruje y'abantu n'abantu na roko ye nyuma yaho rero kubera amagambo ntabwo uzi ko afite abasumbireje bose bazajya bazi iwanjye bwaracyeye ku itariki cumi n'eshanu bari nk'uko bituma guhumeka nyine bakomeye gushoma akoresha inama ku masaha munani mu gitondo hari haje hajenewe kuba kwa upfa umunyakazi zihishe abantu mu butambamo n'ikiranga benshi nk'uko bitakoresha inama saa munani atubwira atubwire bw’inkotanyi inkiko zihisha abantu ziri guca abagororamubere ziri guca abagabo ubugabo ziri guca abantu mbese ziri kwica urubozo turi rumwe mwabambukije bajya hanze niba nuka ni ninyuma bazahera aho uri hano hafi ahangaha yabwiraga ngewe cyane cyane ko bari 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 kubaha ingingo wabambukije inama irangiyeho barambwira ati rero bakoze nabi nk'abantu ngewe ngewe kwica abantu rwose nyuma haje kuzanira abandi bantu bakomeza kwiyongera ku itariki cumi n'umunani z'ukwezi kwa kane umunyakazi Yusufu yateye imibirizi ibi ngibi itariki yishyira abantu benshi cyane habaye ku mugoroba wari Padiri mukuru wa repadire wa repubulika y'abasenyi y'imibirizi imyatsi ikabera hari hariho amatelefoni ya figisi ahamagara Padiri w'imushaka ko hari abatutsi basigaye ni agashaka k'uburyo na babiya ruwiza akaba yabambutsa ngera kuri paruwasi tubona kuri telefone bambwira amazina bamwe muri abangaba n'ay'imbazi hamwe utwaga hutu bwaganga fabiani utwaga pascal basisitabugumesi bakumenya ikiyimbogo n'abandi ndababwira rero kugira ngo tujye kubambutsa ndabasanga ahantu hari marakuta za sonafuruwe nka saa saba nijoro ariho bahagera ndavuga ngo ga nawe uvuge ngo a duhari icyo kimenyetso kongera niba uvuge niba ngo ga cyangwa se bakavuga ngo a umenya ko hari abongabo na za uyu munsi mvuye yaraguye nyinshi ku itariki makumyabiri nirabyibuka nzamukara n'ubwo twitwateho bari twagira mu ngo ngeze hantu ho ku iperi nsanga bari ku indi ntiramwe zirahari zikubaga inka ndazi kwepa ndetse munsi yaho gatoya bari guca mu rutoki ndavuga ngo ga nawe wavuga ngo a numva ko hariba hari abandi ndabwira ngo rero nkuramujye kwihererwa mu gitero hano hari interahamwe mugiye gufata rwose ndabona turagenda tujya dusubira inyuma gatoya tuzamuka ahantu mu itoki ndabwira ngo nzi rero kugeza ubu ngubu abambaye imyenda y'imyeru muyikuremo kuko ni nijoro buryo umuntu atambaye nibwo yaba inzobe ntabwo bamubinya ko ari umuntu ngo njye nakoresheje rero bari abantu cumi na babiri turagenda tugeze hafi yo muri congo ntibyamugwishe kuko abasirikare muri congo ba abantu beza cyane urabasangobazi ko tubagana twebwe nabo babwira ko uruzanyo abantu bahunga icyo nako ari kimwe nuko bafataga amafaranga bakayambisa uko barabasakaga urufaranga bakarusigarana n'isaha bakayitwara iyo babura nabi ifashanyije bayibika ntakiri imbere naba nabwo kubaherekeza nabageze hariya imbere bakayibasubiza nubarambuka kandi nimanamara bageze mu muri kongo wababwira butaracya ku isi makumyabiri n'eshanu nabwo bambwiye ko hari abadamu bari bari kuri parafo simushaka harimo uwitwa epifana uwitwa yari ku mugabo witwa beretiremi uwitwa benuwate yakoraga muri seneri jengirango simba gikora amasimbizi yari atwita afite inda ya umunani nyagasani we kugira ngo mbese arusheho kurokoka byabaye ahantu agasane nabambukije ku mugaragaro ko tw'amasatanu inzu zari ziri ku magare zibajye ko abo badamu baje sinabungabunga imbaraga mfata amabuye mbirukambuga aho mwicaye abantu rwose ariko bari basirikare ntabwo bikakubwira ko hari abantu baje kwambutsa babasirikare muri kumwe nabo bahita ko baza ku kiraro cya kirango cya buri kujefari kuko yo bari barayaroshye bari barasize mu bukuzemo bavuga ko bakunze kwambutsa abantu abasirikare ko baraza bahita kubafata imbunda zabo zandi hano ziriruka nyakubahwa nkurikira aho badamutura zirambwira ngo uyu munsi wa none ntutake uyu mwese ugere mu rwanda ndakubyiraho muri congo nabo baguma ku kiraro hakurya ndikubareba ndicara nka be gasama za nijoro ndamanuke epfo aho nabwo nambutsa abantu bwa mbere ndoga nshya umwenda ku mutwe ndoga ndegeze murugo nsanga iwanjye bahate za nteze ndazamuka n'igiri iwacu ubacu wari haruguru wariho ndara bucya ari bwaki batuma bantuma mu nama ngo nambukije abana bwane rwose ngeweho abo nambukije ni abantu bahawe n'intera hamwe tw'amazi mbese ndababeshya nyine bamwe barabyemera muri make muri ameza abiri akakarindwi kwa gatanu nashoye kurokora abantu basaga ijana makumyabiri muri abo harimo abagore n'abagabo n'abagore n'abantu bakuru n'abagenda kugira ngo nzitange raporo nyine muri kuruhare rusine ikoranabuhanga bityo turangayemo imbabara bakaba bariho benshi bamwita papa abana bagita sinkokuru kandi na mu gitondo bamwita bamuhamagara mu giturambaga bati ''ihita ngiti turayibuka kuko waturokoye'' nyuma y'ayo matariki ntibahagezeho rero haje kubaho n'ihungabana ry'intera ry’interahamwe nazo guhunga biziyemeza ko nange ntahungana nazo ntabwo ntabwo ushobora guhungana rwose namwe rero biba byahise nyine muri iyo minsi ingotanyi zotse igitutu ingabo za x z'u rwanda babara muzina za ndera hamwe ingotanyi zosegayize iwacu tuba turaruhutse bahita ko bari ba bagiye bafasha abantu kugira ngo hari hari ibito byazaga biturutse muri baza baza nange muri abo ngabo bashabwa na rindimu iwacu uba uramurira ishoma haba ubwicanyi bw'ibyiciro bine icyiciro cya mbere hari utuntu rw’abahutu tw'abatutsi bambuka abatutsi icyiciro cya kabiri ni abahutu bihutuje cyangwa se abatutsi bihutuje icya gatatu ni abita ibyimanyi ni abana bavutse ku babyeyi badahuje amoko icya kane ni abahutu b'ibigwari muri abo bahutusi bihutuje bisha bitwa mpagarike bitwa kidende abo bose bari abahutu bafite na za ariko imiryango yabo barihishe muri jenoside bari barakoze rero utuntu uko abagabo nabo bagomba kwicwa muri abo bayihutuje umwana bishyura bitwara ubuvubuye bwo kwamusakuba kuba y'umwongerera ari umututsi nyine ari muremure abo bose bagiye bicwa kubera ko bazira uko bavutse mu bahutu bibigwari rero ku rutonde rwabo na ruhu wa mbere muri komine gishoma mu bantu nyine ni abantu bari barokoye abantu cyangwa se batavuga rumwe na ya emele nidi nagize amahirwe rero inkotanyi zigeze mu iwacu kuri urwo rutoni rwabo turi wirirware nyine nari ndiho ndetse uraza kuzakora inyica icyo gihe ntizikubaze kujya kuyinyica utubavugana ntabwo birango wamutuke igwariwe muhe amafaranga nayo ifite sinabura arabyemeye atwara kandi ntarifite mu nzu ara nyuma ya rwanda mu gihe cya jenoside mu by'ukuri nta mahoro igize n'iduhuka numva ko nta muntu ntagirira nabi kandi byari mu ntego n'umugambi wanjye nyuma ya jenoside rero imaze ku ingofero zimaze kugera mu gihugu haje kubona urundi rugamba rundi mu mwaka w'ibihumbi bibiri ubwo leta y'u rwanda yakiragaho ko abantu bagiye kwemera icyaha bazagabanyirizwa ibihano hajya kugira inkweto gacaca haje kuza rero iwacu itse gitwa cck ryari rigizwe n'abagore bafite abagabo b'interahamwe cyangwa se abahunzi abangaba bafatanyaga babwira bigaruriye abagore bacitse ku icumu bari jenoside yakorewe abatutsi cyangwa se abana bakabeshya babwira ababiciye kugira ngo barengere abagabo babo ngewe nk'umuntu wagiye wa giherero ubana nizo ntera zimbwira ziyigamye zivuga abantu za zishe ngo babanye n'abari bari bambwira ababiri kwirukaho nari nzi uko aho guhagaze nabwo banogeje iryo tsinda rero ryaceceka bituma abagore benshi banyishyiramo kundi nk'ikinyuma kundi karimi barandihuteza ntibatuteze n'abana byaye abana bajya kubajya nko kuvoma afite uduremwene k'inyuma duremwene karimi uruganda n'urukizwa nyakuhwa padi nyakuhinjira padi baririrangoga bwazaga imushaka umwaka w'ibihumbi bibiri umutekerezo ugeze ko kiyifashe dushyiraho itsingi twafasha myumvire bagomba kwigisha muri za gereza itsingi yagizwe n'abantu cumi na babiri ari undi uriyoboye n'ubu imbere ’yatsinda byatsinda tuba tuyakwigisha muri gereza ba abandi bari bafunze baza kuvugisha ukuri berekana ko abarekanwa bari wa y'aho biciye cyangwa ikinyuma kimvaho mbambara bumwere gutyo twakomeje rero ko ufite na padiba baridi bituma muri bibiri na cumi na gatanu ngirwa ku rwego rw'igihugu ndashimira rero leta y'umunyarwanda yakuye cyane cyane iyoboranye nyakubawa perezida wa repubulika paul kagame yanokoye kuko itegekisinda tuba twarafuye twese ibiciro byose umuntu ababwira baba barapfuye barashize ndashima kandi iyi leta yacu yakubwaho ku mirangamuntu kuko bwatumye ntiga kuri wundi we ngashima cyane cyane iyi leta yacu yashyizeho uburezi kuri bose abana bariga cyane cyane abakiri batoya batarebye ko isa ari umukene ko isa ari umukire ubu nakwita njyaho urugero ifite abana batandatu kandi bose batanu bari kumwe batatu barangije kaminuza ndetse umwe yiga mu bufaransa ari kwiga gutora abandi bari umwe yiga ingoma muri kaminuza undi yiga mu ruhengeri muri kaminuza waba ucura iga muri segonderi ntibyiteye kuko ndi mwene ari bene aroye izi utishoboye cyane gishima leta yacu y'u rwanda ngashima cyane cyane uburyo ubumwe n'ubw'inyi bwagarutse cyane cyane kandi ngashima cyane cyane abarokotse jenoside yakorewe abatutsi imbabazi batanga bakazihiza abazisabye mutazisabye